Itariki ya mbere yo kubeshya rero ngo babeshye umuntu ko hari umuntu wapfuye arangije bamutegeka gukora isanduka kandi bamutegeka gukora isanduka ihenze. Ubwo arangije isanduka arayikora ngarayizana arayizengurukana ahagiye asanga nta muntu wapfuye. Ayijyana kwa nyir'ubwite ngo babimubwiye. Agejeje rero baramubwira ngo uyu munsi n'itariki yo kubeshya nta kindi kintu cyari gukorwa. Ejo ubwo uwo mwana yaragiye abeshya uwo muntu ngo nazana isanduka ngo umusaza ngo Kajuga Epfariya yapfuye. Ahageze asanga ni muzima. Uwo uzanye isanduka rero ayizana iwabo kwasi. Wabo uwo mwana. Isanduka uwo mungu waramuhamagaye amubwira ibyo akora ko yisiga rangi uko yikora kuri telefoni Kaningure we nta bindi yakoze yese abwira abakozi ngo bajya gucukura ku ishyamba bashyingura birangira gukiro Kaningure ahita akora akazi yarabwira ngo nagire vuba vuba ahubwo. Gwejo mu masanga ya 8 twagiye kubona tubona isanduka iramanutse umugabo atumutwe yazanye n'ibitambaro byo gushyira ku isanduka ko yayizanye kuri moto bahise bahamagara kuri uwo musaza basanga umusaza ntago yapfuye ni muzima. Nisha n'uwo musaza ejo yari yicaye ku zuba rwose yotakazuba Kajuga. Kanyarutoki Frederic nise wa Cyubahiro aratubwira ko nawe yagiye gutungurwa akabona isanduku bayimuzaniye iwe atazi byabaye. Bahise babimbwira ko umuhungu w'iwanjye ngo yatumije isanduka avuga yuko hari umuntu wapfuye bagezeho basanga ari muzima bayizana iwanjye bahise babimbwira ngo ni